umwe mu bahanga yaravuze ngo hari ikintu ukwiriye gushyira mu mutwe wawe, buriya ngo ubu buzima ufite cyangwa se ubuzima nyine ubayemo uhuriramo n'ibyiza byinshi, ugahuriramo n'ibibi byinshi ndetse n'ibyago byinshi. Gusa ikintu ugomba kumenya ni uko ubu buzima n'ubundi icyo ari cyo cyose cyakubaho cyangwa se ibyakubaho ibyo ari byo byose, ugomba kumenya ko iyi si uriho, iyi si wabonye wisangaho, ugakura ubona uyiriho utazi ngo byagenze bite kugira ngo uyigereho. Menya ko nyine ari ishuri ryawe, kandi hanyuma ubuzima nabwo bukaba isomo kuri wowe. Rero mu gihe utarava muri rino shuri, mbega nyine mu yandi magambo igihe utarava kuri iyi si utarapfa, isomo uzakomeza uryige mpaka. Bivuze ngo nyine ubuzima buzakomeza bugusuzume, uzakomeza uce mu bihe bigoye, ndetse si n'ibihe bigoye gusa, uzaca no mu byiza. Gusa nyine byose ugomba kumenya yuko ariko bimeze ntacyo wahinduraho, kuko nyine ubuzima bugizwe no kuba ari bwiza cyangwa se nanone bukaza kuba bubi. Gusa ngo icyo usabwa ni uko buzaba bwiza ukamenya uburyo uzabubamo, ndetse n'iyo bwaba bubi bwagusharirira, uwo mushari wabwo ntuzakubera impamvu yo gutuma wiheba cyangwa se wumva wiyanze, ahubwo uwo mushari uzagerageze kuwubyazamo uburyo bwiza, uwubyazemo uburyohe.